Yo, urabizi se, filime yacu Ibanga ikomeje gufata indi ntera. Ese mubona Dete ndetse na Mutesi, mubona ukuntu barwanira Niyori? Ese mubona Niyori azakora iki? Ese ko tubona bose bamutwanira, kandi tukaba tuzi ko Niyori akunda Nyambo byo gupfa, kandi tukaba tuzi ko Nyambo nubwo akunda Niyori harimo ibintu bitagenda neza mu rukundo rwabo? Ese mubona urukundo ruzageraho ntirubure muri Niyori ndetse na Nyambo? Guys, rero rwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empanda, gusaba kugira ngo wihangane iminota zonyine 6 tube tuganira kuri filime yacu Ibanga. Kandi ndagusaba kugira ngo ntugende udakoze subscribe hano kuri Venke Empire, kugira ngo ujye ubona ibikorwa byose bica hano kuri Venke Empire. Guys, ese wowe kubona Nyambo, ubona urukundo akunda Niyori we azapfa kumurekura? Ese ubona urukundo Nyambo akunda Niyori atari urukundo rw'ukuri? Ese mubona Niyori we urukundo akunda Nyambo atari urukundo rw'umwimerere? Guys, rero nibura umukunzi wa filime yacu Ibanga, murabizi ukuntu tubakunda cyane. Ku muntu rero watanze igitekerezo hano kuri Venke Empire, we ni umuntu w'intwari cyane. Ndagusaba kugira ngo watange ibitekerezo byawe nawe niba uri umukunzi w'Ibanga. Ese Niyori mubona azakora iki kugira ngo Nyambo abe yabasha kuba yamwiyumvamo nka mbere? Ese mubona Niyori azahitamo iki kugira ngo Nyambo abe yabasha kuba yamufata nk'umuntu w'agaciro nk'ukuntu yamufataga nka mbere? Guys, biragoye mu gihe Niyori akigendera mu buyobe, mu gihe Niyori akigendera atugendana na Dete, biragoye kugira ngo Nyambo azamufate nk'umuntu wa mbere. Guys, ese ugiriye Niyori inama yakora iki kugira ngo Nyambo abe yabasha kuba yongera kumwiyumvamo nk'ukuntu mbere babaga bameze? Rero ndagusaba kugira ngo utange ibitekerezo byawe, ubundi dukomeze tujyane amazina benshi zose za filime yacu Ibanga. Kandi guys, niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe hano kuri Venke Empire, ubundi dukomeze tujyane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Ese wowe kubona Ivu uri hariya akomeza gufuhira Niyori byatanje, ubona Ivu uri hariya akomeza gufuhira Nyambo byatanje, ese ubona bizagerera hehe kugira ngo Ivi abe yabasha kwiyumvamo Niyori? Ese mubona bishoboka ko Niyori yazagera hakaba inshuti na Ivi, noneho iby'urukundo byo kumufuhira bikavaho? Guys, ntabwo byoroshye ko Ive yazagira Niyori inshuti, ibyo kumufuhira bikavaho. Kandi ndagusaba kugira ngo nibura umukunzi w'Ibanga ntugende udakoze subscribe hano kuri Venke Empire, kugira ngo ujye ubona bendesensi zose za filime yacu Ibanga umunsi ku munsi. Kandi ndagusaba kugira ngo usige utanze ibitekerezo byawe ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi ndagusaba kugira ngo ube wagira Niyori inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yabasha kwikuraho Dete. Ese ubona Niyori afite ubushobozi bwo kuba yikuraho Dete? Ese ubona Niyori yabishobora? Guys, Niyori turabizi ukuntu ari umuntu utabasha kumva ukuri kuri kumuva mu muntu. Turabizi ukuntu Niyori yemera Dete ku buryo nawe atapfa kumutakaza, kandi turabizi ko Dete ari gatumwa. Ive aracyarwanya urukundo rwa Niyori na Dete, kandi ntabwo tuzi ko Ive ibi bintu azapfa kubishyira hasi mu gihe Niyori na Nyambo bataratandukana burundu. Ese mubona noneho ko Ive yatangiye noneho kwinjira muri Valence, kandi tuzi ko Valence ari inshuti ya Niyori byatanje? Ese mubona Ive Niyori atagiye kumutangirira inyuma n'imbere n'impande zose? Ese mubona Niyori afite ahantu ho kwinyagamburira? Guys, Niyori agiye kujya mu byago birenze. Niyori agiye gupfa burundu ake kashobotse. Niyori agiye kuza aritsamura ifoto iba yageze kuri Ive. Ese mubona Niyori, uru rukundo rwa Nyambo na Niyori rurashoboka? Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga rero, ndagusaba kugira ngo utange ibitekerezo byawe hano kuri Venke Empire, kugira ngo ube wabasha kuba umunyamuryango wa filime yacu Ibanga wuzuye. Kandi niba uri umunyamuryango ndetse ukaba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo unatange igitekerezo cyawe. Nawe utarakora subscribe hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ntugende udakoze subscribe hano kuri Venke Empire, kugira ngo ujye ubona ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga umunsi ku munsi. Ese guys, wowe kuri umukunzi w'Ibanga, ese ubona Niyori na Nyambo nibatandukana burundu filime yacu Ibanga uzongera kuyireba? Ese ubona filime yacu Ibanga izongera kubonera nka mbere? Guys, biragoye ko Niyori na Nyambo batandukana, filime yacu Ibanga ikongera ikabonera nk'ukuntu mbere yari ibaga imeze. Kandi guys, rero niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ntusige udatanze igitekerezo cyawe, ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga, ndetse ukuntu wiyumva kuri Niyori ndetse na Nyambo. Ese guys, kubizi ko filime yacu Ibanga ihari, wowe ukunda Ibanga, hano kuri Venke Empire wakoze subscribe? Niba utarayikora rero, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, ubundi dukomeze tujyane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Kandi guys, rero nagutindiye, murazi ko tudatinda amagambo, nagutindiye, twongere duhure ku yindi episode ikurikira ya filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro. Umuntu wakoze subscribe we hano kuri Venke Empire, we ndamushimira, yarakoze cyane.